mbere na mbere kuki wanyatse nemero umugore wa Zarias byari ngombwa ko nibyo ibyuvuze dukurikirana imbuga nkoranyambaga yego wenda nari kuza kubigaruka ariko ndeka mbihereho yego mburira abantu abantu mu nzego zitandukanye bakurikirana imbuga nkoranyambaga babeke ya foro bagira ubushishozi yes bagira ubushishozi kubivugirwa kubikorerwa ku mbuga nkoranyambaga za YouTube abagira ubushishozi n'ababyumva cyangwa n'ababikurikira n'ababikurikira ariko nabazijyaho yego nabazijyaho cyane cyane by'umwihariko nako ibi bintu tujya tubona by'abavuga butumwa abadamu abagore abamama ababyeyi abandi gitsina gore tumaze iminsi mbaze iminsi mbona ibintu byinshi cyane wagize na neza kugira ngo uze kugira icyo ubimbazaho cyangwa kugira ngo dukorane ikiganiro ndaje mbaho ubutumwa rwose niyo mpamvu urabona mfite bibiliya imbere yanjye abavuga ubutumwa ndaza rwose kubaha ubutumwa ari ubuhamya cyangwa hari impanuro ndi bubahe kandi ntabwo nzivana mu mutwe wanjye ndazikura muri iyi bibiliya iri imbere yanjye mu ijambo rimwe biriya bintu ubona bariya bantu ubona bavuga ibibazo byabo by'ingo zabo byabo bashakanye buriya deja satani aba yaramaze kubafata gutya bakome urusyo bakome n'ingasire yego simbigisha akazi sinabategeka gukora akazi ariko ni ibitekerezo nshingiye ku byo nakomeje kumva hagati y'uyu mugabo n'umugore we tubikuye mu mugani rero guko mu rusyo bagakoma n'ingasire nawe hari Esther uyu nguyu niba ari kirezi mufite amakuru mufite byinshi muzi njye kundusha kuko mwarabikurikiranye kugera hafi yo ku muzi wabyo yego nawe hari ibyo akwiye kubazwa hari ibyo akwiye kubazwa ese ibyo umugabo avuga kuko ibiganiro birigaragaza rimwe akavuga yuko umugabo bamufunze cyane ntacyo avuga bamufungiye umugabo nawe ati sinageze gufungwa mu mateka yanjye umugabo ati narashimuswe mu yandi magambo yaragambaniwe yego umugore nta ruhare bifitemo nk'uko gushimutwa ni icyaha yego iyi ni kesi tugomba gukurikirana kugera muri profondeur tukamenya nyirabayazana w'ibi byose hari ikiganiro nabonye wakonye n'umwana wabagayo mu rugo kwa Esther yego ya mwana nasesemuye ibyo yavuze nsanga afite amakuru cyane kandi atari bivumbi cyane kuko yarambwiye ati hari ibyo ntari bikubwire hano na mbere y'ikiganiro atari ko ribi mpamagaye ati ibyo nabivuga nizere ko ribu ibi bintu iba yabikurikiranye yego ibyo byose akwiye kuko yarabitangaje arabizi ko umugabo afunze nibyo nyine ubizi uti tubwire igihe wavugaga ko umugabo wawe ubizi neza ko afunze wabimenye ute niwe wamufungishije hari ibindi byaha se yakoze waba wabumvise ko akurikiranyweho cyangwa yafungiwe ese afunze waramusuye umugabo n'umugore wawe ibi byose ribi ikwiye kubicukumbura ko wafungishije umuntu kuzi ko umuntu yafunzwe reka mbivuge uko biri buryo iyo wemera ko wafungishije umuntu hari icyo bisobanura cyane hari icyo bisobanura wamufungishije ese uretse kumufungisha ubwo nta birenze no kumufungisha wakora ese wa mugabo we uretse kuvuga ko umugore wawe ari inkozi y'ibibi kuko ni ubukozi bw'ibibi ejo ibyo umugabo yatangaje ko umugore ngo yajyaga muri dusha yambaye ubusa agafungura telefone akajya kuri call video n'abahabarabe niba ariko twabita ubwabyo ubifitiye ibimenyetso ubifitiye ibimenyetso ntubibura uzaba warasebeje umuntu warandagaje umuntu hari ibyo amategeko agomba kugukurikiranaho cyane cyane we mugore niwe waragambaniye umugabo wawe kubera gutinya
cyangwa kubera ikimwaro n'ipfunwe ry'ibyo wakoze umukorera ingeso zawe mbi ukabutinya ko ashobora gushyira ukarubana ukamutanga eh haraza kuza abantu benshi cyane muri iyi kezi yashimuswe n'abandi yego ibi uyu mugore hari ibintu byinshi Esther Esther kirezi hari ibintu byinshi agomba gusobanura hari abantu bishoboka ko je dis bishutize bitwaje ibyo bari byo ibitari ibyo ribu nayo imaze kuko ribu ni abanyarwanda uko biri kose bashobora kureba bagasanga ni amati yego noneho bakabagira inama kuko mu nshingano za ribu harimo no gutanga inama Bwana Asumani nubwo turi gusoza ikiganiro uvuze amatiku nje ndaca inyuma y'amatiku kubera ko ibyo nabonye ashingwa aregwa biraza gutandukana n'amatiku cyangwa se birakomeye kuko aregwa guhoza ku nyecyo bashingiranywe guhoza uwacitse ku icumu rya genocide ku nyeke yego ibyo ngibyo urumva turaza kubizanamo amatiku reka nkumbwire impamvu nge shobora mu buryo umwe cyangwa ubundi shobora kubibonamo amatiku n'ubwa mbere si bitubibonye kwitwaza icyuri cyo cyangwa kwitwaza ibindi bindi ukabihinduramo ibindi niba yes reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko mukomeye cyane muri amahoro nta kibazo na kimwe mufite abadukurikiye mu bice bitandukanye mudukurikiye muhereyemo abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda reka mbasuze cyane kandi mbabwire imirimo murimo gukora nyagasani abemo umugisha kuri screen zacu turi kumwe n'umupapa tugiye kuganira yitwa Asman niyo nambaza ni umunyamakuru wabigize umwuga abikoze imyaka irenga 20 na rukumva ko dufite impamvu nyinshi zo kumugana dufite impamvu zo kuganira nawe by'umwihariko ari mu gisata cya politique akora inkuru cyane cyane za politique niyo mpamvu namwiyambaje muri ino case kugira ngo tuganire cyane ko yagiye ambwira uti mfite icyo navugaho Asman mwaramutse neza mwaramutse muraho neza abe yego muri amahoro cyane rwose masamasa Imana ishimwe cyane umwaka mwa utangiye neza ni bisanzwe ntawo muratangira ngo basharirire oya basharira se ahubwo twawusharirira twebwe kugira ngo dusharirire nari ngeze ngo wari umugabo tujya tuganira akambwira ngo uruzima ni uruziga ushobora gutangira none umwaka umeze nabi utaha ukaza utangira neza ibyo ni Imana ibikora ubuzima niko bugenda umunsi biba bimeze neza ejo bigahinduka ariko byose biterwa n'ibyo Imana yakugeneye abantu bagiye banabyumva Asmar natinze rero cyangwa se ntindiriye abadukurikiye warebye inkuru nakoranye n'umugabo witwa Azarias uza kuba interested niyo nkuru biza kugera ku myaka nimero y'umudamu wa Azarias mbere na mbere kuki wanyatse nimero y'umugore wa Azarias byari ngombwa ko nibyo ibyuvuze dukurikirana imbuga nkoranyambaga yego isi yateye imbere iryo terambere ry'isi u Rwanda nabwo ntirwatanzwe u Rwanda rufite iterambere ikoranabuhanga noneho iyo hajemo n'iby'imbuga nkoranyambaga rero abantu babona ibintu byinshi bumva byinshi bavuga byinshi ari nayo mpamvu wenda nari kuza kubigarukaho ariko ndeka mbihereho mburira abantu abantu mu nzego zitandukanye bakurikirana imbuga nkoranyambaga babeke yafura bagira ubushishozi bagira ubushishozi kubivugirwa kubikorerwa ku mbuga nkoranyambaga za YouTube abagira ubushishozi n'ababyumva cyangwa n'ababikurikira ariko n'abazijyaho yego n'abazijyaho cyane cyane by'umwihariko nako ibi bintu tujya tubona by'abavuga butumwa by'umwihariko abadamu abagore abamama abababyeyi abantu b'igitsina gore tumaze iminsi mbaze iminsi mbona ibintu byinshi cyane wagize na neza kugira ngo uze kugira icyo ubimbazaho cyangwa kugira ngo dukorane ikiganiro ndaje mbaho ubutumwa rwose yego byari ngombwa rero ko nyuma y'uko mbona biriya bintu sinkunda kubona umwanya cyane wo gukurikirana ibi bintu bya gospel n'iki byose ariko byo numvikane neza nawe unyumve neza ataza kugira ngo utekereza ati buriya ni umusilamu
afite ibyo agiye gupinga no kritika oya ubaha abantu bose nkuko igihugu cyacu kiduha uburenganzira buri wese myemerere ye kugenda mu nzira cyangwa gushyira mu bikorwa ibijyanye n'imyemerere yahisemo ntihagire rero uzakubibaza ngo buriya ni umusilamu arabivuga kubera ko ari umusilamu ya gusa maze kubibona maze kubona biriya biganiro bitandukanye natekereje cyane yego ndavuga ariko ibi bintu biri hanze hari iki urabizi ko nakubajije ngo ushakire uburyo navugana n'uriya mugabo azariya kukunda umunyamakuru yego hari uburyo mwaganiriye siwe wa mbere siwe wa kabiri buri gihe turabibona abiyishyira ku karubanda bavuga ibyo babayeho abatanga ubuhamya kugira ngo bifashe n'abandi abantu babibarimo amasomo yego byarangiye rero umbwiye uti nta telefone afite imaze kureba ikiganiro cy'urugendo yakoze byavuga ko yashimuswe akaba hohoterwa akisanga mu kwa muganga nyuma akaza kuvayo ibintu nk'ibyo ngibyo niba ngombwa numva ngize ambition cyangwa igitekerezo cyo kuvugisha uriya mudamu twaravuganye nta bintu byinshi twavuganye yego ndetse ndibuka ko yambwiye ngo ngubwo uri murandi kodinga navuga ngo ngende umunyamwuga ntabwo ndi kodinga umuntu tutabyumvikanyeho kandi sinakuri kodinga kuko ntabwo nguhamagaye kugira ngo iki kiganiro tugiranye nkitangaze oya ndandika byumvikane rero nubwo utari buze kutubwira kukubwira ngo nturi kodinga byumvikane ko mutagiranye ikiganiro cyiza oya no twaganiye bisanzwe kandi ntabwo ntabwo nari muhamagaye mu rwego rwo gukorana ikiganiro mu kazi cyangwa nk'umunyamakuru oya kwari ukugira ngo umubaze ndebe icya mbere ni we yego uyu Kirezi Esther ni we kuko nabonaga amafoto fizikuma cyangwa imbona nkubone sindahura nawe icya kabiri kwari ukugira ngo mubaze niba kuko ibyo turimo kubona byarabaye urumva nta kintu yari kuntangariza naramubwiye nti rero niba ibivugwa ari ukuri reka ababivuga babivuge yego niba ari atari ukuri ari ibinyoma by'umugabo wawe ibyo bizagaragara yego yes niyo mpamvu urabona mfite bibiliya hano imbere yanjye abavugabutumwa ndaza rwose kubaha ari ubuhamya cyangwa hari impanuro ndi bubahe kandi ntabwo nzivana mu mutwe wanjye ndazikura muri iyi bibiliya iri imbere yanjye yego n'abavugabutumwa muri rusange cyangwa hari ab'umwihariko abavugabutumwa by'umwihariko abagore yego hari abo n'abandi bantu muri rusange bose yego ariko by'umwihariko abantu bakurikirana imbuga nkoranyambaga bareba bumva iby'abantu b'abagore bakunze kuvuga specialement twakunze gukoresha iyo mvugo by'umwihariko abitwa abavugabutumwa yego b'abagore ababishopu abapotre abayevangeliste babivuga yego hari amazina akunze kugaruka akigaruka ku mbuga nkoranyambaga yitwa ba Mutesi yitwa ba Liliane niba ari ba Eliane abo ba Esta ba Mama Charlene yes yego urakoze ni benshi ariko abo hari n'abandi nabonye niba ari ba Irene niba ari bande ndabikurikira ndaza kubaha message yego twakomeza ikiganiro ukimara kubona iriya nkuru rero umugabo ari kuvuga uko yashimuswe akavuga uko yarabanye n'umudamu akavuga uko bagabuye ibyumba bataba hamwe iriya nkuru mwayakiriye mute biriya ni ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe njye ntabwo buri gihe ntabwo mbona ko ibintu byacitse ikibazo ni kimwe gusa yego ari nayo mpamvu nshaka kwenseramo iyi message mbere y'uko ikiganiro gikomeza nibyo
ibyo rwose tuzi ko hari ibibazo byinshi mu ngo mu makuple ariko si hose yego ntabwo ari hose aho umugabo atumvikana n'umugore aho umugore atumvikana n'umugabo aho umugore agambanira umugabo aho umugabo agambanira umugore tujya tubyumva bapfa ibintu byinshi bapfa imitungo bapfa ingeso ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ikibabaje ugasanga bamwe baritwikira ivuga butumwa nagira ngo rero mbagira inama kandi ukoresheje nubwo nari kubikora nyuma yego umugabo byayobeye mu rugo ntitaye ku mibereho ye ku rwego urugo rwe ruriho ntitaye ku kigero arimo ntitaye ku byubahiro afite cyangwa umugore we afite ntabwo ari byiza urabona ndakuze ndi umupapa amaze imyaka irenga 30 nubatse banyarwanda kazi banyarwanda bavuga butumwa mwe abagabo n'abagore ibi bintu murimo gukorera ku mbuga nkoranyambaga mwishyira ku karubanda mwiha rubanda kuri jyewe ariko uburenganzira bwabo ariko kuri jyewe nk'umunyarwanda nk'umupapa nk'umubyeyi mbona ko ari ikibazo gikomeye cyane niba ikibazo ufitanye n'umwashakanye bidashobotse ko mwagikemurira mu cyumba cyane ntibishoboke ko mugikemurira muri saro ntibishoboke ko mugikemurira ku irembo ubwo nasohotse mu cyumba ngeze muri saro ngeze ku irembo rubaraza rw'inzu ngeze mu rugo noneho ngeze ku irembo rero ndashaka gufungura portail cyangwa ndashaka gufungura irembo ibitabere yahungaho ibidashoboke yahungaho niba mudasenze imana icya mbere biterwa n'iki reka mbivugire yego buriya satani ntagaragara satani rero abanzi ba mbere agira n'abantu bakundana by'umwihariko umugabo n'umugore couple umugabo n'umugore urugo rutekanye umugabo umugore abana umugore umugabo abana inshuti abaturanyi umuntu urugo rufite amahoro n'umutekano n'ituze n'iterambere urwo rugo n'umwanzi wa satani ibi byumvikane neza ndabagira inama kuko mfite impamvu kandi nta yindi mpamvu biranditse Uwiteka yaraturemye turi mu myemerere itandukanye bibiliya ndayifite imbere yanjye korali ndayifite bibiliya ntagatifu bibiliya yera ibyo nibyo bitabo by'imana tuzi kandi ibirimo ibyinshi ni ukuri ndavuga ibyavuzwe n'imana ntabwo mvuga ibyavuzwe n'abantu kuko hari ibyavuzwe n'abantu cyangwa ibyanditswe n'abantu ikintu mugomba gukora banyarwandakazi banyarwanda ababyeyi bantu mwubatse nimwishyire muri asiranse y'imana kwishyira muri asiranse y'imana ni ugusenga hari ugusenga imana hari ukuyisingiza hari no kuyisaba mana rinda urugo rwacu ururinde satani yego mu cyarabu turavuga ngo audhu billahi mina shaitani rajim nikinze ku Uwiteka ngo andinde shitani yavumye ngo shitani yaravumye ibyo ngibyo niba mutabikoze ruriya rugo satani aba ashaka azaburisha ibyanzu aho apfumurira kugira ngo yinjiremo nibwo ujya kumva mu bintu byatangiye gututumba burya biba byahereye mu cyumba bigakomereza muri saro ubwo satani nawe ryasengesho ryamukubita hano agashakishiriza ahandi mpaka yinjiye mu rugo mu ijambo rimwe biriya bintu ubona bariya bantu ubona bavuga ibibazo byabo by'ingo zabo byabo bashakanye buriya deja satani aba yaramaze kubafata gutya cyane ni nawe urimo gukora ndabivuga uko nguko ni mu gukoresha ibi abangaba turimo kuvuga
nubwo bajya hari yabati ibinibi nibi satani nambwira tugwegenda uvuga umugore wawe mwandagaze genda uvuga umugabo wawe ko atazi inshingano z'urugo yego ni ibintu biteye agahinda ni ibintu biteye isoni ni ibintu biteye ikimwaro iki kiganiro ndabizi bazakibona ari benshi ariko ndabwira umugore ujya ku karubanda akamena amabanga y'urugo kugera no ku byo yambariye kuko ibyo yambariye ubizi n'umugabo yego ikindi kibizi ni icyumba bararamo n'imana yonyine biriya ni amabanga imibanire y'abashakanye ibikorwa by'abashakanye mu cyumba ni amabanga y'uwiteka iyo ubijyanye hanze umenya amabanga y'imana akenyera rero ugushoje urugamba barimo bararwana no kumenya amabanga y'imana bariya bantu kandi uzabibona ni kera se ntabwo uzabibona bazakorwa n'ikimwaro rwose ab'umugabo ab'umugore kirazira kikaziririzwa gushyira umuntu mwashakanye ku karubanda uko byaba bimeze kose reka mbivuge kandi mbivuze mbabaye mfite n'uburakari bwinshi bw'abariya bantu bw'aba bantu njya mbona ku mbuga nkoranyambaga ntabwo uzavuga ngo wenda wowe wagize amahirwe byaraguhiriye yes ariko se niba byaramiriye ubwo ni umusaruro w'urushaho kandi nubu ndacyavuga ngo mana undinde shitani wavuma kandi ntugire ngo nanjye ngeze si n'umuntu ubundi se urakubwira ko we byaguhiriye yabitubwiye kuri social media we biramuhira n'ubundi ra ntabwo mbizi buri muntu amenye iki yego icyo nitsaho hano icyo nshinzeho icumu yego urumva nkoresheje ijambo icumu gushyira amabanga y'urugo hanze umugabo wawe ntabwo aguhaza mu mibonano reka mbivuge uko ngo umugabo wawe afite defo ntashaka abe anyara ku buriri kirazira kikaziririzwa imana ibi bintu irabyanga mu myemerere yanjye reka nanabivuge uko biri buriya mu bintu birakaza imana ni ugutandukana kw'abashakanye mu myemerere yanjye niko njye mbyemera gutandukana kw'abashakanye barakubwira ngo bititiza intebe y'imana iyo twita arishi arishi ya munyezimu intebe uwiteka aganjeho irahungabana ni ikimenyetso gikomeye ni ubutumwa bukomeye bw'uko abantu bakwiye kujya bitondera cyangwa bakwiye kujya barwana intambara zishoboka zose kugira ngo bakumire impamvu iyo ari yo yose yatuma batandukana nk'abashakanye noneho rero iyo birenze bagashyirana ku karubanda aba bantu bafite ibyago bikomeye cyane aba bantu bafite ibyago bikomeye kuko ni abambari ba satani tujya hariya ukajya ku ruhimbi ukavuga ngo reka mbabwire urababwira ubwira se ujya gushaka mwari kumwe ntibakumenyeje ubundi nubwo tuzi ko rimwe na rimwe ahubwo mu gitabo ni ugutwika ngo ni agatwiko nundi akajya hariya akigaragura umuntu w'umumama noneho ibibabaje kurushaho abantu bafite abana babyara ibi bintu sinzi niba leta hari icyo yabikoraho cyangwa inzego bireba nibyo ngiye kubabaza ibi bintu ni uguhembera ni ukwatsa umuriro uzatwika abana b'abanyarwanda n'abanyarwandakazi b'ejo hazaza ibi bintu bikomeretsa umwana bikomeretsa abana nuko batatubwira nuko badasubira inyuma ngo batubwire ariko abana ndahamya ko babaza ngo ariko mama biriya bintu wavuze kuko wari wabitekerejeho hari n'ababaza ariko kuki utabane ngo tugishe inama ariko papa biriya bintu wagiye kuvuga kuri mama koko ishene yitwa baraka nini na bugari tv biriya bintu wabikoreye iki ibintu nk'ibi abantu ntibagire agahinda n'isoni by'ibyo barimo kuvuga ku mbuga nkoranyambaga
twakomeza ikiganiro kucyaho igiti we warubikomojeho ubigira ingaruka uretse no kumwana umubyeyi wabikoze no hanze urubyiruko rwarwishyiramo kingo zidashoboka kuko uyuganiriye n'urubyiruko bakubwira ati tireba biriya turi kumwanshaka kugira bigenda bite ndoya uwo yareka mbere y'uko n'icyo rekana nababwire rwose n'iyuriye ko ubwabyo urabanza ugasuzugurika bya no gutagaciro ejo ni mu bananza bubya ntajya suye njya mbona hari biriya umva mu kinyarwanda bango kanaka ngo barimo baramushimanira inzara kandi nyamara nubwo wabihagararaho nawo nyuma birangira bakubiretse yego igikomere kiyi ipfunu ipfunu sugira ngo uruvugwa uruvugwa buri wese ngo yego ngo ni nyaka naka ngo ni nyira ngo yego ariko se muri ya ibintu nkibyo guhora witaba amatelefone ucitse aha ngaha kubaza ubwabyo nta muhuru ushobora kugira kabone nubwo ubuzi ngo ubifitemo inyungu sibyo ubifitemo inyungu cyangwa ufite ibindi bindi hari n'ibyo bahisha umuntu akajyari akavuga ubuzima bwe we naraye mu muferege nka ba bandi tuyo twumva b'abanyepolitiki ngo yacukuye imisara ibyo bimariye iki umuntu ugukurikira ariko iyo bamuhaye cyavuze ngo yacukuye imisarane ahera kuri desi akagira miliyari mba nonge se si bimfasha nk'urubyiruko nyine uyu ni umusaruro w'uko yacukuye imisarane hanyuma akajya no kwishyira ku karubanda nigeze kumva navuga ngo mama ntiyabugiyoberwaga ko na ugurumba turatandukiriye gatoya ariko ibintu byose birahuye ngo mama ntiyabugiyoberwaga ko nahembwe nyina se yamuha ibiki yamuha miliyari zingahe zagera ku gaciro kuko yamutwise amezi icyenda akamubyara akajya ku kiriri akamukikira akamwonsa amureba mu maso akarinda agera hariya nta kiguzi ashobora kubona neva ibyo uzazi mbigukorera ikiganiro nzaza ikindi gihe ariko turi ahangaha simbizi niba ugifite ibindi bibazo byo kumbaza ndabifite reka turacyari kuri no case reka tugaruke gato cyane ejo bundi umugabo wa ikirezi nyine bamuteye muri yombi ngira ngo wabonye ibyo aregwa nyuma yo kubona ibi bintu umugabo wa esteri akurikiranyweho byo hari icyo mwabitekerejeho ndabireba neza cyangwa mbisesengure uravuga azariya njye ntabwo muzi n'uwo mugore we si muzi uretse kubabona mu mafoto yego ariko niba koko ari mu maboko y'ubugenzacyaha igihe basumani ndanashishikariza abantu namuganye njye mbaha ku bunararibonye mfite kuko nkora aka kazi mazemo igihe ariko mfite n'ibyo nzi ku mategeko yego mfite n'ibyo nzi sindi umunyamwuga mu mategeko ariko hari za notion mfite ku mategeko ikindi ntabwo naguhisha ko mu buzima bwanjye urabona ubuzima ni urugendo rurerure hari umuntu agenda anyuramo hari imirimo agenda akora itandukanye ugacuruza ukavuga ubutumwa ugakora umutekano ndagira ngo mbwire ko mu byo nize harimo kugenza icyaha kuba rero narize kugenza icyaha ntabwo njya nivanga cyangwa ninjirira ikibazo cyageze mu bugenzacyaha ikibazo kiri mu butabera muri rusange gusa icyo nasaba ribu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha n'abakozi bayo ndabizi ndabihamya ndabyemera ko ari urwego runyamwuga yego 99.99% ribu n'abanyamwuga icyo mbasaba ni uko baba careful ni inama ni igitekerezo cyanjye yego bagira ubushishozi n'ubucukumbuzi bwimbitse kugira ngo ibyo ndabizi ko ari ibyabo ariko reka mbishimangire bagere ku ndiba y'ikibazo kiri hagati ya Zaria na Esther wenda tumunyuza mu gace uretse gatoya niba bamara kubimenya yego bakome urusyo bakome n'ingasire yego simbigisha akazi sinabategeka gukora akazi ariko ni ibitekerezo nshingiye ku byo nakomeje kumva hagati
y'uyu mugabo n'umugore we tubikuye mu muganire rero guko mu rusyo bagakoma n'ingasire birako babi nawe yego ari Esther uyu nguye niba rikireze mufite amakuru mufite byinshi muzi nge kundusha uko mwara bikurikiranye kugera hafi yo kumuzi wabyo yego nawe hari ibyo akwiye kubazwa hari ibyo akwiye kubazwa ese byo umugabo avuga kuko ibiganiro birigaragaza imwe akavuga yuko umugabo bamufunze cyane ntacyo avuga bamufungiye umugabo nawe ati sinageze gufungwa mu mateka yanjye umugabo ati narashimuswe mu yandi magambo yaragambaniwe yego umugore ntawe barabifitemo umwuka gushimutwa ni icyaha yego iyi ni kesi tugomba gukurikirana kugera muri profonde tukamenya nyirabayazana wi byose hari ikiganiro nabonye wakonye n'umwana wabagayo mu kwa Esther yego ya mwana nasesengu ibyo yavuze nsanga afite amakuru cyane kandi atari bivumbi cyane kuko yarambwiye ati hari ibyo ntari bukubwire hano na mbere y'ikiganiro atari ko ribi mpamagaye ati ibyo nabivuga nizere ko ribu ibi bintu bayabikurikiranye kwiyemeza mu nabyo nabivuga abafite confidence yego aba yiteguye kuvuga ibyazi kandi akabitangira ibimenyetso cyane uriya mwana n'umuhanga iki kiganiro nakireba reka mbikimanye uriya mwana n'umuhanga ariko Kirezi Esther yewe nta mwanya sinzi n'uko yananyakira ariko nyuma y'iki kiganiro njye nta wundi mwanya nafata wo kuvuga ngo ndajya kugira ibyo mubaza kuko deja kuba aribu yabyinjiyemo ahubwo harabazwa benshi yego n'uriya wundi niba ari uriya mwana wundi uba kwa Esther yitwa ngo Diane uriya twaganiraga yitwa Vicky hari n'undi witwa Diane ngo uba kwa Esther okay ribu rero biriya byoroshye akazi kayo byoroshye akazi kayo kuko kubera ngo Esther Kirezi yanditse mesaje ayihaye umuntu ngo yishyire muri komantere ubundi icyo ni icyaha sibyo cyane kuba harimo izo komantere ziba zirimo no gutukana uriya mukobwa akagira uti Diane njyewe yarambwiye ndabizi ko umugabo adafunzwe ati igihe kizagera mu bimenye abibwira uriya Vicky yego kuko Esther njyewe aba bagiye bayifata nko kumwibasira no kuko Esther njye yambwiye ko umugabo afunzwe abinyibwirira umugabo mvuganye nawe ambwira ko mu mateka atarafungwa yego ibyo biri mu bintu agiye nshingiraho nkora ikiganiro Esther hari ibintu bibiri akwiye gusobanura ngira ngo niba wakumvise n'ikiganiro neza bwa mbere n'amaze tese wamenye ko umugabo watagifunzwe ngo washize ukwezi mbimenye bivuze ngo mbere y'uko kwezi yari azi ko umugabo afunzwe yego yafungiwe yafungwa nande ni ibyo nyine yego kuko yafunzwe n'iki yafungishijwe nande yarafungiye hehe yahereye mu buhe bugenzacyaha yabanje kuba muri iyi sitasiyo ya RIB yakomereje muri parike cyangwa mu bushinjacyaha bw'ibanze hehe yego ibyo byose akwiye kuko yarabitangaje arabizi ko umugabo afunze nibyo nyine ubizi uti tubwire igihe wavugaga ko umugabo wawe ubizi neza ko afunze wabimenye ute niwe wamufungishije hari ibindi byaha se yakoze waba wabumvise ko akurikiranyweho cyangwa yafungiwe ese afunze waramusuye n'umugabo n'umugore wawe ibi byose ribi ikwiye kubicukumbura hejuru y'icyo ngicyo nkaburira abantu bose ku ruhande rumwe cyangwa urundi bari inyuma y'umugabo bamwagiserera yego cyangwa bamwagisereye bati vuga abari inyuma y'umugore bavuga bati vuga n'abo umugore yagiye aganira n'abagiye baganira n'umugore hirya iyo ngiyo muri ku mpande mu bwambanyi niba bwarabaye yego aba bantu ndagira ngo mbaburire kandi mbateguze bitegure ko inzego bireba zigomba gukora akazi kazo
ibyo ntabwo bivanaho ko baba baragiranye ibibazo bakaba banatandukana ariko bikwiye gusobanuka hanyuma bikabera n'isomo abandi abandi kujya hariya ukigamba kuwafungishije umuntu kuzi ko umuntu yafungwe reka mbivuge uko biri buryusha iyo wemera kuwafungishije umuntu hari icyo bisobanura cyane hari icyo bisobanura wamufungishije ese uretse kumufungisha ubwo nta birenze no kumufungisha wakora ese wa mugabo uretse kuvuga ku mugore wawe yani nkozi y'ibibi kuko n'ubukozi bw'ibibi jo ibyo umugabo yatangaje ko umugore ngo yajyaga muri dusha yambaye ubusa agafungura telefone akajya kuri call video n'abahabarabe niba ariko twabita ubwabyo ubifitiye ibimenyetso ubifitiye ibimenyetso n'ubibura uzaba warasebeje umuntu warandagaje umuntu hari iby'amategeko agomba kugukurikirana cyane cyane we mugore ni waragambaniye umugabo wawe kubera gutinya cyangwa kubera ikimwaro n'ipfunwe ry'ibyo wakoze umukorera ingeso zawe mbi ukaba utinya ko ashobora gushyira ku karubanda ukamutanga haraza kuza abantu benshi cyane muri iyi kezi ukamutanga ntunyure mu nzira ziteganywa n'amategeko ngo ugende utange ikibazo officiellement utange ikirego barebe niba giteganywa n'itegeko ku kirego burya abantu banabimenye icyaha kugira ngo kibe icyaha ni ibintu bitatu yego element légal element moral element matériel sibyo mugabo we yaragukubise dore ikimenyetso cy'uko yaratangiye kubinteguza dore message yanyandikiraga ati nzakumena umutwe dore audio yampamagaraga ati nyamara ibyo wigira byose nzakumena ubwo ni element moral yarabitekereje yarabiteguye element légal birateganywa n'amategeko element matériel dore inkoni yamukubitishije dore inyundo yamukubise sibyo yego dore amafoto empreinte digitale cyo bita empreinte dore yamukubise ubushye hari iriya mu buhanga mu bagenzacyaha barabireba bakagupima ikiganza bakamenya ko ari wukubise umuntu uriya rushyi urabizi ko hari n'igihe ukubita umuntu noneho hagasigaraho ibara nibyo yego ibitari ibyo rero ni ibyaha ugomba gukurikiranwaho ugomba kuba ubigaragariza ibimenyetso ibitari ibyo niba umugore atarabikoze ngo ajye kumurega ajye gutanga ikirego kuko ubu ntabwo nzi ngo ni RIB yibwirije ijya gufata uriya mugabo yego cyangwa se n'uriya mugore wagiye gutanga ikirego niba yagiye gutanga ikirego agitanze ryari yego ni ejo ni muri ino minsi twumva umugabo afunze mbere y'ibyo bihe byose mbere yo kuvuga ko umugabo azi neza ko umugabo wafunze ibyo tuzabireba kandi abo bireba barabikurikirana igikomeye rero hamwe no kuvuga ngo umugabo warafunze yego ariko hakaza kuziramo ikindi cy'uko yashimuswe niba ari byo yashimuswe na bande yego ibi uyu mugore hari ibintu byinshi esther kirezi hari ibintu byinshi agomba gusobanura hari abantu bishoboka ko jodi b'inshuti ze bitwaje ibyo bari byo ububasha bw'akazi mu byo baziranyeho na esther byihariye bakavuga bati tuzamwumviza munyumvishirize urumva icyo ari cyo biganisha kuri icyo kintu cyo gushimutwa bakamutwara kandi si ubwa mbere byabibaye ntabwo ari ubwa mbere kuba bagusanga ku muhanda bagahita bakuyobora bakakujugunya mu modoka nubwo ibyo ari ibintu njye mpora namagana ntabwo ari byiza abe umuribu
wishoye muri ibyo bintu abo umusirikari abo umupolisi abo umuwari we wese kubwo ubucuti n'amabanga afitanye na Beli cyangwa na Sumani Sumani wamubwira ngo genda unyorere uriya mujinga uriya mushenzi genda umunyumvishirize mukore tocaring torotire ubiri by'umuvana kugira ngo abone ko ntari mugenzi we ibyo abantu barabikora turabizi mburira nabo bantu bo muri izo nzego navuze mwitonde yego urumuribo itonde urumupolisi itonde bari abantu byo bapfa ntabwo bizi kwitwaza ko uriya mugabo ari umwami wawe yazengereje mushiki wawe cyangwa azengereje musaza wawe ariko kubera ko wambaye inyenyeri kubera ko uri umugenza cyaha uri umuribu ukagenda ukajya kumuyura ku giti cyawe biri illegal ha ibintu biri illegal turaza kujya tubavuga nabo mujye muduha amakuru yego tumenye ngo umuribu runaka yagiye ibunaka tujya tubibona n'abakubitirwa iyo bagiye ariko ngenda bishyigikiye nubwo ntemera kuyihanira ariko umuntu waza yitwaje ibyo ni ubutekamutwe ni ugusiga icyasha ni ugusiga isura mbi urwego ukorera yego mbonerawe no kuburira abayobozi abitwaza ibyo bari byo bagahohotera abantu itegeko mba ndifite hano igenga imyitwarire y'abayobozi ubwo hari abo mvuga muri iyi kesi akaba ari nka tuvuye nka ofisiye mukuru komishona superintendent buriya hari amategeko uko agenda akurikirana agenga abantu mu nzego yego umuyobozi ni itegeko rigenga imyitwarire y'abayobozi hano hari ingingo ya kane muri agace ka 14 cyangwa alineya ya 14 kwirinda ikintu cyose cyamutesha agaciro cyangwa kigatesha agaciro urwego akorera biranditse do itegeko riri hano bajye bitonda rero cyane bajye bitonda muri make ndumva nta byinshi ndi buvuge kubera ko umugabo niba afunze njye ndabirekera inzego zibishinzwe yego ariko ndongera mbisubiremo niba zikomye urusyo nizikomeye n'ingasire tumenye niba uyu mugore nawe ari imiseke igoroye ariko kugira ngo ducumbike iki kiganiro cyangwa tugisoze ndagira ngo bose mbahe ya mesaje abo umugabo abo umugore ube evangeliste ube apotre nyirakanaka ube bishop nyirakanaka ube pasiteri kanaka babandi cyane nakwita ko ntanabiciye ku ruhande ko bishushanya yego n'izindi ngeso bigezeho hariya ngo narasenye ngo nonese niba narasenye niba natandukanye n'umugabo wa mbere gatandukanye n'uwa kabiri nkaba ndi kumwe n'uwa gatatu ibyo ibintu nk'ibyo kandi ngo n'umuvugabutumwa uzi ko batangiye guta agaciro bariya bantu uzi ko bamwe batangiye oya ntabwo nanjye ngo batangiye twarabibonye ko bamwe babaye n'abatekamutwe rwose nushaka kubamenya uzambwire nzabakubwira nishingiye ku byo bavuga reka yari ukabeshya ntabuzi ntabuzi niba bari ibitangaza ngo bavuga butumwa urashaka kujya i Burayi usengere urashaka ko umusengere ukabona imodoka biriya bintu sinzi impamvu uriya bitarinjira muri biriya bintu ariyo biriya byita egisitoruziyo ubwambuzi bushukana bitandukanye n'ubwesiko oya ntabwo ari siko bukiri abantu barabyitiranya ngiye mbafite kode penali hano egisitoruziyo ubwa mpa ibi ngo ukorere ibi ngibi ngo usengere ndego kiba bigeze kubibona umuntu ari uyu wacu ukamunyi w'umucuruzi ariya yemera rukoma asa kwa rugagi hano ngo ntinya kubivuga akora mu ikofi amuhereza ibihumbi 15 ngo arashaka ngo amusengere ngo agura imodoka ubusa yehe rugagi se rugagi bari he reka mbivuge n'abandi nzabagaruka bose
ndi tayari nditeguye ngwimo ngwibiganiro pe mwere kibari abantu ngire n'ibyaha bakora uyu munsi n'ibitarinjira mu gukurikirana yego kutagite aho wasari bugo kubakurikirana baje bakandasa kandi bazikombaza hewa wazana mukecu w'imbago mwagiye kumusengera kandi bamuhaye amafaranga yiti kugira ngo aze uzabareba ariko none mwari zunguje ari zunguje yituye hasi kandi wafite imbago nshyashya bari bari bafite imbago nshyashya ibyo ni ibindi ariko ibi bintu biberamo ubutekamutwe tuzabyamagana urasengera umuntu wamugira inama yo kujya kwa muganga ntabwo ari byo ntabwo wemera ko hari binane n'abaganga imana ishoboye abaganga tuzi b'abanyamwuga turabazi nyine nta binane abaganga si imana ikabishobora icyo ni ikindi kiganiro uruhande ureretswe ntabwo wemera abapfumu imana irangiritse ngo hano harimo inkozi z'ibibi kandi babandi babwiye ngo bazane za kapoti mu mufuka abandi bazane urumogi abandi bazane imbago kuryo ubona na mikuru azunguruka abari kujya kuba bapanze wowe Imana iranyeretse ikweretse iki kandi baba protokole ari gahunda zapanzwe bakaza bakabicaza ahantu uriya murabyumva cyangwa bifite makuru mama njyewe asumane ufite ibimenyetso cyo ni ikindi kiganiro ufite ibimenyetso kandi aho nahamagara ibi ni ubikora mu mvugabutumwa ntashobora kugira icyo arenzaho rero pempoti ibiganiro ni byinshi ariko reka mbahe mesaje reka mbahe mesaje si ubwa mbere nyitanze si ubwa mbere nyivuze yego ariko ni mesaje ikomeye cyane yanditse muri zaburi igice cya 50:20 kugera ku 22 haranditse ngo wicara uvuga nabi mwene so ubu ni 20:20 yego ubeshyera mwene nyoko makumyabiri na rimwe iyo se si 20:20 si nk'uko usomeye yego wicara uvuga nabi mwene so ubeshyira mwene nyoko 21:21 sasa ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpamwe nawe rwose ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana wabyumvise yego cyangwa mbisubiremo ndi kubyumva njyewe keka niba dukurikira 22:22 rero nuko mwabibagirwa imana mwe mutekereza ibi kugira ngo noye kubashishimura hakaba urubakiza uwo ni uwiteka yego uwo ni uwiteka ubwo mesaje ndayibahaye mwabibagirwa imana mwe muramenye kugira ngo ntabashishimura kandi ndamutse mbashishimuye nta n'umwe wabakiza ngo ubwo ubutumwa mbahaye bariya bantu ibindi bya esita kirezi n'umugabo we reka tubiharire inzego ariko ntibivuze yuko tutari bubikurikirane gusa nongere mbisubiremo ribu n'izindi nzego niba azakumye urushyo sikomeninga siri azariya akaba afunze akaba arimo akurikira ntabwo bivuga ko ibyo akurikiranweho ari ukuri cyangwa atari ukuri ibyo nibo bazabitahura nibo bazabisesengura babivumbure ubwo muri make ikanjye uko nabumvise ariko n'umugore we yego kirezi esita ribu ntabwo bikwiye kurangirira aho ngaho nawe nimumuzane nawe nimumuzane kubera ko hari ibimenyetso bigaragaza imyitwarire ye muri iki kibazo umugabo wanjye arafunze akajya no kubibwira abantu dusobanura aho yarafungiye yafungishijwe nani ese ubizi ute yafungiye ibiki mbese ese afunzwe kuva ryari ibitari ibyo ribu nayo
imaze kuko ribo n'abanyarwanda uko biri kose bashobora kureba bagasanga n'amati yego noneho bakabagira inama uko mushingano za ribo harimo no gutanga inama bwana Asman nubwo turi gusoza ikiganiro uvuza amatiku njye ndakinyuma y'amatiku kubera ko ibyo nabonye ashingwa aregwa biraza gutandukana n'amatiku cyangwa se birakomeye kuko aregwa guhoza kunyekyo bashingiranywe guhoza uwacitse ku icumu rya genocide kunyeke yego ibyo ngibyo urumva turaza kwizanamo amatiku reka impaka nkumbwira impamvu ngishobora ku mu buryo umwe cyangwa ubundi ushobora kubona amatiku n'ubwa mbere si bitubibonye kwitwaza icyuri cyo cyangwa kwitwaza ibindi bindi ukabihinduramo ibindi niba hari raporo imwe ebyiri eshatu enye eshanu zo mu nzego z'ibanze zigaragaza ko koko uyu muntu yahozwaga ku nkeke ubwo ni ukuvuga ngo mu kagari birahari yego mu murenge birahari kuri polisi ibyo ni byabaye batuye mu murenge wa kigali hari sitasiyo ya polisi hari sitasiyo ya RIB ibyo birumvikana none se ubu ngubu niba aribwo arimo kubiregwa ari ibintu bimaze imyaka n'imyaniko urumva yewe na nagira iri hepfo ryo kuvuga ko byaba ari amatiku no kwikura mu kimwaro cy'uwo ari we wese uri inyuma y'ifungwa ry'uriya mugabo niko bimeze tugiye kuvuga ibintu uko biri ibintu byatangiye muri 2020 none turi muri 2023 guhoza ku nkeke wacitse ku icumu icyo kintu abantu bajye bakitondera guhoza ku nkeke wacitse ku icumu ni rubanda cyangwa ni umugore we kuki se batavuga ngo guhuza ku nkeke uwo bashakanye ubwo wenda hari imenyetso yaramucuriraga hari amagambo yuje ingengabitekerezo yo kumukomeretsa birahari niba bihari ibimenyetso birahari ibimenyetso bihari agomba gukurikirana siko bimeze yego ariko se hajya ubwo undi we ntabyo yitwaza ariko haramutse hari ibimenyetso ntabyo yitwaza byashingirwaho kugira ngo nawe akurikirane ibyo byose reka tubiharire inzego zibishinzwe kandi ntabwo twicaye yego noneho reka rwose nanakwirurire nubwo umwanya wanjye aba ari mukeya ariko iki kibazo ndakinjiramo kuko ngiye ndwanya akarengane ndwanya amafuti ndwanya agasuzuguro ibintu bitatu n'undi uwo ari we wese n'undi uwo ari we wese ntitaye ngo nindi uya wirenganye umuntu witwaje ibyo uri byo wirenganye umuntu witwaje uburyo ufite wishaka kwikiza umuntu ku mpamvu runaka kuko ejo nawe bishobora kuzakugiraho ingaruka by'umwihariko ku bana yego ibi bintu tugomba kubyamagana tukanabikumira ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza abantu bashyirana ku karubanda wowe mugabo niba ari kunaniye ntaguruka wigendere uwo mugore niwe wagushatse cyangwa niwe wagushatse yigendere mugore aho kugira ngo umugabo niba wowe urakubwira ati nzakumena umutwe nzakwica banza ubibwire umuryango niba uwufite niba utawufite utafite ababyeyi udafite abavandimwe umuryango wawe ni leta ni inzego z'ubuyobozi ni inzego z'umutekano wabwira uti rero dore nshingiye kuri ibi dore mudugudu umutekano amaze kuza hano inshuro enye aza kunyuza uyu mugabo dore raporo ngizi none aho kugira ngo nzasige ubuzima ahangaha dore ndagiye byaba na ngombwa akajya no kuri polisi ahubwo ati ngaho nimunfumbikire cyangwa nimunshakire uko mbaho ni uko nguko ariko ibintu byo kwihambira ntuvuge ugahisha mu nda bikarangira wivuyemo hejuru y'ibintu bimaze igihe utarabivuze ntacyo uba usobye ni ukwishyira ku karubanda yego cyane biranambabaza rero ngewe kuko abenshi babikora mbona ari abantu bakiri batoya
batoya bubatse bafite abana batoya ariko zigikomera umwana agiye ageze ku ishuri bati do bati mama wawe twaramubonye avuga ko umugabo wawe papa wawe ngo atazi kumurongora neza uribaza ibyo mujya mu byumba cyangwa ntabwo byumva turabyumva umva bagore bavuga ko bagabo batari bazi gutera akabariro bintu nk'ibyo cyo mu buyobe cyo mu bujiji byo mu butinde ibyo ni ukwitegurira habihawe hejuru muramenye nzakubwira ibintu byinshi cyane ok murakoze cyane reka tubashimiye ku mwanya mwaduhaye imana iraduhera umugisha cyane namwe murakoze nawe yadukurikiye bice mutandukanye dukurikiye muhereremo imana ibahe umugisha yego yego nimba hari inzego zidukurikiye zibishinzwe cyangwa se zibireba ubwo nazo twazihaye message ko bakurikira iki kibazo kandi bagihereye mu muzi ndibwira ibyo wagiye ugarukaho cyangwa witsaho cyane ko bashingira ku biganiro umugabo yatanze bakareba imva n'imvano yabyo ishingiro ryabyo na nyirabayazana wabyo yego okay. Ariko bakanabaza n'umugore Esther Esther kirezi ntabwo bari victime kuri jyewe ntabwo ari victime ahubwo ntaho yakwepera kuko afite ibye njye ntabwo biragoye kunyumvisha ngo karureta nindi ninde watangiye ibingibi umugore nje avuga bifite ishingiro si we nimise kigoroye ariko umugabo niwe watangiye kumutoteza ese umugabo yaba yararakajwe n'ibyo yabonanye umugore bigatuma nawe atiyakira akagera kuri ya rwego ndetse bikajya ngo bimugiraho ingaruka zo gushimutwa ese kuko yarashimuswe byose bigomba kugaragara cyane ibyo avuga ni ukuri cyangwa nawe hari aho yagiye aritsimba umunsi akaba avuga ati nisanze mu bitaro hari inyandiko zo kwa muganga zihari hari raporo ya muganga ihari yuko umuntu yabaye mu bitaro kuko ntumvise ngo centre de sante umuntu aba hospitalize muri centre de sante igihe kirenze ukwezi nabigizeho amakenga niba yaragiye mu bitaro bya Gahini bizagaragara niba aramaze iminsi itatu muri centre de sante bizagaragara harimo ibintu byinshi cyane iyi dosiye irimo ibintu byinshi cyane tugomba gutegereza tukareba ikizavamo ariko nongere mbisubiremo RIB ikomeze icyo ikomeye ingasire simbigisha hari abantu benshi bariya bana babaye muri iyo rugo abaturanyi ushinzwe umutekano inzego z'ibanze mudugudu akagari ibi bintu byagaragaye inshuro magana angahe hanyuma nibasanga hari ikibyihishe inyuma ndahamya ko bashobora kumurekura cyangwa bakamukorera dosiye ikayishyikiriza ubushinjacyaha ubushinjacyaha bukayiregera urukiko igihe bubonye ko ari ngombwa kuko abantu bajye banamenya yuko umushinjacyaha burya ntabwo amadosiye yose amugeze imbere ariko ba nyirayo cyangwa bakurikiranwe ahita ayaregera urukiko ya umushinjacyaha n'abanyamategeko arareba akavuga ati no nta mpamvu haraburamo za erema zituma iyi dosiye nyiregera urukiko kuko umushinjacyaha nawe ntashobora kwemera kuba ari dikiri imbere y'urukiko kujya gusa kumwarira cyangwa no gukorwa n'isoni imbere y'umucamanza kuko urubanza bari repubulike odiyanse bari repubulike ntabwo umushinjacyaha uzi ubwenge dusobanukiwe n'amategeko ashobora kwemera kujya guseba kurya iminwa imbere y'urukiko ntabwo bishoboka ibi byose biraba reka twitegereze murakoze cyane